imitsi y'abagore ariko nanone ntago nshigikiye kwitwaza ubugabo I'm sorry to say so nashobora kwavuza imvugo itari appropriate kwitwaza ko ari abagabo kwitwaza ugo uvuze kwitwaza ko ari abagabo no kwitwaza ubugabo ni ibintu bibiri bihabanye birahabanye birahabanye ubwo usabye imbabazi kuko cyo narivuze bwa mbere kwitwaza abantu ko ari abagabo bagashaka gukandamiza abandi nibyo byateye n'ikibazo guhera kera uyu munsi wa none niba bavuga bati amasaha hano kubera ikibazo cy'akajagari n'umutekano wenda muke n'urugero nkuko babivuga ntago nta muntu uzarenza saa 12 kiri mu kabari ibyo byumvikana iteka ricimbwe ariko kuvuga ngo saa 12 nta mugore ugomba kuri mu kabari shyogwe ibyo rwose ni yegeregere na kajagari nivangura nta n'impamvu nimwe hari ya justifyinga kuvana umugore mu kabari saa 12 kuko ari umugore reka kutuyobya ntago mbayobya niko kuri ntutuyobye wabisomye sinabonye inkuru ari yanyu si ya TV nabyo ni yacu kabisa ariko nabandikanye banditse ariko nyine badikomora hano ariko reka nkubwire yego ntutuyobye gute impamvu ese wayikoze wamuhamagara akatubwira impamvu nyayo ntago ari Daniel reka nkubwire waretse ngahamagara Daniel tukabanza tukamuhamagara amanze nkubwire ntutuyobye kubera ko impamvu nyamukuru ituma babwira abagore kutaba mu kabari nyuma ya saa 12 ntabwo ari ukubavangura waretse ariko nkabaza nyirubwite nyirugutara inkuru ukareka kujya gushyigikira amafuti yawe ngo muzane nta ngingo nimwe mbona ikwiriye kugenderwaho bashaka kuzana ibintu byo guheza abagore suko muzane asoni ushyigikiye ko abagore badahezwa bagomba kuba bari mu tubari saa 7 saa 8 z'ijoro nta kibazo mbese ibyo bintu urabishyigikiye ibyo mvuze kugira ngo batabaheze ibyo mvuze ngibi ndabisubiramo nta ngingo nimwe ifatika washinye uvuga ngo nciye abagore mu kabari ahubwo icyakorwa nuko niba ubona biteze ikibazo washyira amasaha nyirantarengwa kuri bose ugakora ubukangurambaga bwo kwibutsa buri muntu inshingano ze n'icyo yakabaye akora n'imyitwarire ye ibyo tukabishyira mu ndangagaciro sibyo ibyo bikaza muri good morals ariko kuvuga ngo njyewe wenda mutabaruka nciyiteka ejo bundi uzababuza no kurya inkoko no kunywa boyiro hano umuntu aragira ati mwaramutseho yego ni ukuri ikibazo cy'ubusinzi kirakabije ariko iyo nkuru yishyogwe no sasinda abagore gusa uretse nyuma nagize message yes ariko iyo nkuru yishyogwe ntiwayisomye ngo Kenisa yumve neza aho bavuga ko basanze umugore wari gusambanwa n'abagabo barenga batandatu bari ku murongo ubwo rero ndagushyigikiye nta mugore waraye mu kabari ariko n'abagabo sisaho abwo baciye amasaha se yo bakavuga ati nta saa 3 zizarenga ukareba yiba uko bose batagira umuco ariko kuvuga ngo nonese abo bamusambanyaga bo bari timamu kuki bo batabatekereza ko nabo bwaba ari ikibazo wowe waba uri muzima mu gatondo umurongo mujya ku muntu umwe aha nabo bafite ikibazo niyo mpamvu bakwiriye guca iryo teka reka maze mpamagare noneho reka nemeranye nawe utubari saa 12 ku mugora tujye dufunga mu cyaro ngaho nimwiyumvira exception ntigomba kubaho niba ari mu Rwanda nimuvuga mu Rwanda utubari saa 12 tujye dufunga nta kwitwaza ngo ni bar resto ngo ariko ngo bari baje no kurya bibaye ngo bafunge arya yitwa Daniel ni kubyemeje aba ariko mbyemeje wo kabyara taza kunteza abantu hano bataza bakancanga ishi bavuga ko nishe ubukungu bw'igihugu wamubonye ndi muri ho eh undati umwana rwose ntakomeje kunyerekana kubera sinaryama ngo kubera gripe garumba waramutseho uyu ni Daniel naramutse n'abatuje amakuru aho ngaho imuhangara ndetse na za Nyanza yose na Ruhango urashima rugira yego none se yego iyi nkuru ikomeje guteza yegere iyi nkuru yishyogwe ngo abagore bavuga bati natwe dukeneye uburenganzira bwo kumara amasaha dushaka mu kabari nk'uko n'abagabo ariko bimeze ibundi bajya gushyiraho aya mabwiriza sinzi uyashyizeho uramutubwira yo kubuza abagore kuba nyuma mu kabari nyuma ya saa 12 byaje bite byari byagenze bite ninde washyizeho aya mabwiriza yabiganiriye n'abandi
Abo bagore n'ubundi barimo barasaba ko uburenganzira bahabwa bwaba bungana mu kwaka serivisi zitangirwa mu kabari haba ku bagore n'abagabo. Bo bavuga bati harimo agasumbane kuko umva nshuti yanjye umva nkubwire mu by'ukuri inyota urabizi iyi ngwaga si inyota ntirobanura uko igufatika gutunarika ni nako n'umugore mutunarika ntihagire ukwemfuri wanze oya ahubwo abantu barimo baranabirebera muri navuga kabigira ikibazo gito kandi ari na kinini ubundi ze ni no guca n'intege n'abashoramari uretse n'ibyo uneze wajya gushinga akabari ahantu bavuga bati ahangaha nkwira bakanaka aha bangaba ntibemera nubona abakitse mfashe icyo cyemezo tucyamagane rwose imana igikire kure Daniel ni mu mudugudu wa Karama rero mu kagari ka Ruri mu murenge wa Shugwe ubwo ni mu karere ka Muhanga ikibazo cyari rero ngo ubuyobozi bw'umudugudu bwashyizeho amabwiriza avuga ko tambiri z'ijoro tambiri z'ijoro uwitwa igitsina gore wese umugore umukobwa uzafatirwa mu kabari kubazajya bamusoramo ku ngufu ubwo abari abanyerondo hanyuma bakamuhanisha ko atazongera kunywera inzoga cyangwa se kugira serivisi aherebwa mu tubari two mw'uwo mudugudu mbese bakamenyesha abanyatubari bose bati uyu muntu ntimuzongere kumwakira yego umucuruzi rero nawe yo byose iyo nzoga ntabwo azaba arimo arayinywera ku karubanda ubwo azaba ari mu kabari n'inzoga na soda serivisi zo mu tubari rega ni nyinshi abantu ntibakumve yuko umuntu wese ugiye mu kabari agiye kunywamo inzoga gusa umucuruzi nawe yego bamufata ubugira kabiri harimo abagore cyangwa abakobwa mu kabari ke nyuma ya sandiri zarenze ni ukumufungira yashaka akava aho ngaho akajya gushaka ahandi acururiza niko batubwiye none se ubwo yego nk'umugabo wazanye n'umugore we bicaye bari kurimira wayumvise yisubiremo bidusubiriremo nabajije ushinzwe amakuru mu mudugudu niwe bohereje gatuvugishe ariko ubundi washyiraho iyo nkuru nyuma yawe n'abantu bakongera kuyumva muyishyire turaza kuyishyira ariko komeza utubwire ntese wa mugabo kuki mwashyize aya mabwiriza turumva ati hano hari hamaze kugaragara abagore benshi biyandarika ariko mu by'ukuri sinzi akenshi impamvu ahantu bajya gushyira ayo mabwiriza ahandi bigeze kuyashyiraho ni mu murenge wa Kibangu naho baje kuhakuraho nyuma aho bababuzaga kujya mu kabari samwe ngo abagore bariyandarike burabasambanya abo bagore ni bande babasambanya ni ibiti ni ibindi biremwa bitari abantu biba bihari bitari abagabo baba bagabo harimo abafite imyitwarire mibi batinda bakarenza urugero batiyandarika ndetse n'abagore bose barimo bivuze iki rero muri iki gihugu nta mategeko nta hantu nigeze mbona hari itegeko na rimwe yaba amategeko mbonezamubano yaba amateka yashyirwaho n'abaminisitiri ndetse n'itegeko nshinga ntaho rivuga ngo izi serivisi ngo ubu burenganzira bwemerewe abagabo ubundi ntabwo bwemerewe abagore noneho uburenganzira bwo gusaba serivisi z'ibinyobwa z'ibiribwa ndetse n'izindi none se Danyi niyo mpamvu ubona yego aba bagore ko mwaganiriye bakubwiye ko bumva bajya bataha nka ryari nka sangara urumva akenshi buriya nubwo harimo wenda nk'uwatubwiye ati ngewe ubundi akazi kanjye buri gihe buri gihe uvanyemo umunsi umwe mu cyumweru njya mu kazi saa kumi n'imwe n'igice za mu gitondo akazi nkakarangiza kandi z'ijoro numba ngeze hano mu mudugudu rero muri ayo masaha hari igihe nza numva mfite inyota none n'ikimenyimenyi tiburiya ngewe ntabwo njya nywera inzoga mu rugo te kuko naje gusanga kujya mpora njyana inzoga mu rugo abana bazimenyera bikarangira abana bazihuza haba ni mu minota mirongo itatu yonyine reka ngende nsome agacupa hariya ahasigaye ntahe ntibakanumve yuko umuntu wese ugiye mu kabari aba agiye gutsinda kuki abantu ubundi buriye bumva ko numvaga mu kanya urimo urabwira kenisi ngo noneho ngo utubari ngo urashaka ngo bajye badufunga saa kumi n'ebyiri yahise abikwira serivisi zitangirwa mu tubari
abantu nibakanabifate nabi nibakabyumve uko ari gusinda ni nka babarokore bamwe wenda ntabwo ari ukubataka bajyaga babona umuyoboke wabo ngo yagiye mu kabari mu gitondo inama igaterana bakamukubita mu muhezo bakamushyira mu muhezo ntabwo umuntu wese ugiye mu kabari abagiye gusinda none se Dani iryo somo rero ntabwo wowe uri kugira rwo kuri habantu kuko ikijyana abantu mu kabari buri wese abakize oya Daniel iryo somo none nibakurekereka nawe gushaka ubu twemeze ko ukore ubuvugiza abagore bajye bareka banwe igihe bashakiye batahe ntawe wabangamiye ariko se ubundi uburenganzira bwa umukenisi mwe rero ko ninkwaje ikibazo gisubize wowe ukore ubuvugiza abagore bajye banwe kugeza igihe bashakiye kuko ni uburenganzira bwawe Ndewe numva ibitekerezo byabo nkabishyira niba byari biri ahantu mu gatsiko kamwe nkabishyira muri rusange abantu bakabifata icyemezo gikwiye ikihe rero kuvuga iki rero nuna birebere kuvuga ngo abagore barimo baravuga ngo batureke tujye tunywa ahubwo nibyemezo bisa nkaho ntavuga yuko binatsikamira bamwe cyane rwose niba ari sambira ari ukuvuga ngo abagore batahe sambiri niba bifate ku bagabo n'abagore bose bose bagende tubari dufunge yes hato hatazagira n'ibindi byemezo bizajya bifatwa bimeze nk'ivangura cyangwa se gutsikamira keretse ko mbona ntago biri no mushingano za mudugudu gufata icyemezo nk'icyo rwose rega n'ikindi kuko ibyo nukurema gahugu mu gihugu n'ikindi gihari nakubwiye ko ubwabyo bishobora no guca n'intege n'abashaka gushinga bizinesi zabo nonese wowe wajya gushinga bizinesi ahantu bavuga ngo aba bantu ntabwo bemerewe kuza mu tubari ejo mu gitondo bashobora kuzazinduka bakavuga ati rero n'abacuruzi b'utubari b'abagore bo bambwiye bati twebwe turakora ariko sambi ziragera abagore bakabasohora abanyerondo barabasohora njya numva yuko banavuga yuko hazamo no kubahohotera urumva nyine ushyizemo ingufu akanga gusohoka ku neza ubu urumva ibikurikiraho none se Dani igiti kizamo yego reka nkubaze nk'umugabo ufite urugo wowe cyangwa Daniel Daniel afite umugore Daniel ufite umugore mbaza nk'umunyamakuru ndakubaza nka Daniel ufite umugore oya umugore wa Daniel sahurihe n'akazi ka Daniel umunyamakuru ibyo nabyo nuko nambaza nk'umunyamakuru ariko kuki muhunga ibibazo bihari kandi ari mwe muri kwivuga we Daniel mubaze nk'umunyamakuru umbaza Daniel yambaye amashati atatu yambaye ishati y'umunyamakuru yambaye ishati y'umugabo mu rugo rwe yambaye n'ishati nk'iy'umuntu urebe none se wamuhamagaye nk'umugabo ufite urugo cyangwa amagaye nk'umunyamakuru ariko kuki uri guhunga ikibazo oya ibyo ni ihohotera niko kuri wimohotera mukeni no ndakikubaza nushaka kugisubiza cyangwa ukireke waretse kushaka kuvogera uramutse wicaye mu rugo wowe Daniel munyamakuru bwana munyamakuru uko niko kuri urimo gutegura inkuru zawe sambiri z'ijoro saa tatu burya dura n'akazi kenshi we editinga bikaze none ukajya kumva saa tanu saa sita umuntu arakomanze ukajya gukingura ugasanga n'umugore wawe utashyizeho saha avuye mu kabari ahantu yari yashyize ibirego nuko yabavuye mu rusengero ariko wisubirize ibi bintu wabifata ute Daniel nzi wabifata ute rega nicyo kibazo turimo uretse umva nyakubahwa mutabaruka oya nge ni umunyamakuru mutabaruka ntabwo ndi nyakubahwa wese ko kiba mwitiranye muzanamo ibyo bugabane gute nsubiza ubundi nsubiza none ubundi rakamanze nkubaze ngafa kandi urasubirisha ikibazo reka ariko rikurikira tumwumvire reka kumutotesha kumuhata njyewe nashaka kumuha igisubizo none nkumbaze itonde Daniel agusubize tega amatwi kime noneho nsubiza reka kandi kitarimo uburyarya cyaje se uriya mutima wowe kuki wumva we mugabo uzataha izo saha saa yine saa tanu saa sita ndetse rimwe na rimwe ugakomanga saa munani wowe ukumva ntawe ukwiye kubigiraho ikibazo ukumva ku mugore wo bakwiye kubigiraho ikibazo noneho reka impamvu muri make umaye igisubizo warasubije nyine adatana oya wadatana sawe reka wimuvanza ngaho nsubize komeza usubize yego impamvu wowe mugabo wumva ko nutaha saa munani umugore nataha saa munani saa sita biri bube ikibazo jutekereza yuko n'uwo mugore nawe guhora kubona utaha izo saha ahantu uvuye utabasha no kuhasobanura wa mugani uje waborewe nabyo ari ikibazo niyo mpamvu mvuga ngo ayo mabwiriza yagakwiye kuba ajyaho ku bantu bose niba ari amabwiriza banze gushyiraho ntabwo akwiye kujyaho ari amabwiriza avangura
Daniel. Yego. Hari umugabo w'inshuti yanjye. Nuko utansubije reka kubwire iyo mugabo. Umugore we yakundaga kugorobeza cyane rwose ari mu kuri soma. Ndikumva ariko ni urumva. Gasanga umugabo yaryamye akakomanga agafungura ariko arambaza atari ko sheri ubuvuye ati mba ndi kumwe n'abajama b'inshuti zanjye turi mu kuri nywa. Urumva. Umugabo ati se abo bajama muhora muri sanje abwita ariko ibibazo ufite ni ibihe wowe wowe niba utanywa utekereza ko njyewe ushobora gucika ku nshuti zanjye ati twatangiye kunywa ara aba bajama muri kaminuza tunywa dusangira tujya zasombo rero tujya he none utekereza ko uyu munsi wa none kuko twashakanye wanca ku nshuti zanjye twabyirukanye ati guhera kera ati rero ibyo bintu byo gufuha bireke zajya njyewe ndagukunda sheri ariko ntago havana ku bajama twahereye kera muri kaminuza tunywa kantu abindi bakora n'iby'ubujyama ubwo se urumva uwo muntu ibyo bintu nibo byongeyeho urumva uwo muntu koko urumva uwo mugore atari honnête kareka hari harimo n'ubujyangire amaherezo urangarika yewe yewe yego wakurekura ukajya kuzitara reka nigire kuri CD sawa ariko nanzura njyewe wenda nubwo nageze kuri tele ubwo icyo nabonye nicyo ngicyo hari ubwoko bw'amabwiriza ubundi amabwiriza bagakwiye kuba bayashyiraho batanabangamira n'andi mategeko ariho aya ntabwo ari amabwiriza ni nka rya tegeko ryaciwe ry'abajura bavuga ati uzafatwa yibye igitoki azishyura ibihumbi ibi n'ibi uziba mwumba atawucukuye azishyura imifuka itanu uzaca ikigondo azishyure nibashaka uko bigisha abantu iyo myitwarire n'ingeso mbi nari ngiye kuvuga ngo imico ariko n'ingeso imyitwarire yabo n'ingeso mbi babireke kandi nanone buriya akenshi birababaza kubona umukobwa umugore arimo ariyandarika ariko nanone no ku gitsina gabo ntabwo nabwo bishimishije kubona umuntu w'umugabo cyangwa umusore yiyandaritse muri make uciye umugani nk'uwo naciriye umupfasoni sirivi mubwira ko amabara yose atabera imbwa amabara yose ntabera imbwa kandi nanone izo ngeso mbi nongere mbisubiremo harimo urugero ngo rw'umugore ngo basanganye umwe n'abagabo batandatu abo bagabo batandatu bose bajya gutonda ku mugore umwe bashaka kumusambanya bari mu batandatu bose nyine ni ukumufatirana kubera intege nke ni abantu bazima habakota impamvu nibashyireho niba ari amabwiriza nibahitemo niba ari saa mbiri zive saa mbiri sawa reka tugushimire bwana bose saa yine ibyo wabivuze ibyo ngibyo ndugu Daniel Daniel yego wirirwe namwe mwirirwe neza urakoze cyane ya nkuru tuyishyiremo ni ngombwa se buriya ni ngombwa ngaho uyishyiremo hari saa mbiri zuzuye baza gusohora abamama mu kabari nshiduka nkubitwa ndo gukubitaga umutekano n'irondo abanyerondo bisunze amabwiriza bahawe n'ubuyobozi bw'umudugudu ngo bagusohora ku ngufu aho waba uvuye hose uri umugore cyangwa umukobwa ukinjira mu tubari turi mu mududu wa Karama wo mu kagari ka Ruri mu murenge wa Shyogwe mu karere ka Muhanga nyuma ya saa mbiri z'ijoro ni ubuhamya butangwa n'abawutuyemo banavuga ko icyo waba ugiye gukoramo cyose cyaba kuguramo ibiribwa soda se cyangwa inzoga ngo bitemewe ku bagore ariko abagabo bo bakaba babyemerewe saa mbiri zuzuye niyaba ari kumwe n'umugabo we anywa na fanta baramusohora baramusohora rwose ati amasaha abamama yakuze musohoke badusohora saa mbiri ariko nyine hari igihe umuntu aba akiva guhiga nyine udufaranga nyine bigashaba kuba ari ngombwa kugira ngo ube wakanywa nyine saa mbiri hari ukiva guhiga noneho rero bakagusohora ati tubare kabiri warenze hanyuma zo barabakubita koko batagukubisa saa ubwo wava nyine ayo mabwiriza yashyizweho n'ubuyobozi bw'umudugudu wa Karama akumira abagore kujya mu tubari saa mbiri z'ijoro akabyemerera abagabo gusa bamwe bayafata nko gukora ivangura mu gutanga uburenganzira ku bagabo n'abagore ni agasumbane cyane banaduhohotera
ubuyobozi bw'umudugudu wa Karama buvuga ko bujya gushyira ayo mabwiriza akumira abagore kujya mu tubari saa mbiri z'ijoro byatewe n'uko ngo hari hakomeje kugaragara abagore benshi basinda bakiyandarika. Semucyo Felix ashinzwe amakuru muri uyu mudugudu. Tujya gufata uwo mwanzuro harimo ikibazo cy'abagore banywa bakarenza amasaha ndetse hakaza no kuvamo no gutuma umuco harimo no kwiyandarika. Arakomeza asobanura n'ibindi ubuyobozi bw'umudugudu wa Karama bwashingiyeho. Abagabo nimba ari saa yine, abagore ari saa mbiri, umugore natahe ajye mu rugo, agenda ajye gukora imirimo atekera umugabo, umugabo azasanga umugore ahari. Ariko se buki wowe mugabo utatanga uteka? Guteka birashoboka, ariko ntabwo nateka umugore musize mu kabari saa yine, kandi jyewe ndi umugabo. Hari abagore basaba ko bongererwa amasaha yo gusaba serivisi zitangirwa mu tubari. Saa mbiri n'igice wenda umuntu waba uvugiye guhiga tukabanza tukagasoma tugataha. Abatuye n'abakora mu mudugudu wa Karama bavuga ko umugore ufatiwe mu kabari saa mbiri z'ijoro zageze ubugira kabiri ahanishwa kutazongera kwaka serivisi mu tubari two muri umudugudu wa Karama. Naho abacuruzi bo bakavuga ko umudugudu wababwiye ko uzabirengaho bakamusangana abagore abazamufungira kabari akajya gukora ahandi hatari muri uyu mudugudu, ibintu bamwe bafata nk'ikibazo kibabangamiye. Ku ruhande rw'inzego z'ibanze, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Shyogwe Nsengimana Swaridi yandikiye TV na Radio One avuga ko iki kibazo agiye kugikurikirana agira ati: ntabwo nkizi, gusa tuzabasura tumenye niba ari byo. Tubaze impamvu yaba yarabiteye gushyira hayo mabwiriza, tunabagira inama uko basigasira umutekano n'ubusugire bw'imiryango. Iki kibazo cy'abagore binuba bavuga ko hari ivangura hagati yabo n'abagabo ku burenganzira bwo kwaka serivisi zo mu tubari si ubwa mbere cyumvikanye mu karere ka Muhanga. Aba bo mu murenge wa Shyogwe mu kagari ka Ruri mu mudugudu wa Karama abari kukigaragaza. Nyuma yabo mu murenge wa Kibangu bigeze kujya babuzwa kujya mu tubari nyuma saa moya z'ijoro, ariko abagabo bo bakaba babyemerewe bakifuza ko niba havutse ikibazo inzego z'ibanze zajya zigikemura zidakoresheje ivangura. Daniyeli Dushimu Muremyi mu karere ka Muhanga. Arabaze ngo Karama ngo n'abantu b'abagabo cyane, urumva hano hari umuntu bashimira cyane bari abagore aba mudugudu bafashe iki cyemezo abantu b'abagabo cyane, ariko ngo umugore wasinze asa umugore wasinze saa mbiri zirenze abasa nabi cyane. Ariko arakana ngiye nabwo uziko kumanywa ushaka guca ku mugabo wasinze ntumubone, ariko uciye ku mugore wasinze byanze bikunze uramubona. Yego. Hanyuma reka nkubwire yuko Good Heaven International bagufitiye rwose itse y'abagore, ariko nanone ntabwo nshyigikiye kwitwaza ubugabo. I'm sorry to say so, nashobora kuvuza imvugo itari appropriate. Kwitwaza ko ari abagabo. Kwitwaza